reka mbanze nkubaze sibyo leta mu kire gipangu tureke tujya kwiba cyangwa twibe muri kiriya twibe kiriya cyangwa twibe kiriya kiriya gipangu cyo hepfo nicyo cy'abakire. Mani niwe wanyoheje kujya kwiba barinze badufata bakayatwicira ubwo twabigenza kunyushya kare bikumva nifitiye n'ubwoba. wowe ntawe ugomba kugira ubwoba mpamvu utagomba kugira ubwoba genda kukwigisha uburara bwo kugira ngo uziteze imbere nawe wowe ukuntu waba nusu uzabaho. Nabonye ahantu tunyura dore ni hano niho heza kubera ntabwo ari heza. Wowe kuri kunyushya koko ubu badufashe ubu twabigenza. Sha tugende ntaribi tugende wana tujye gushaka imibereho. Mani dusesera ariko ngende ndumva nifitiye ubwoba. Mfashaka yewe ugiye gusigara hano ndinze urumva nacungira kira mwe Yagiye ariko ndumva afite ubwoba rwose. Ugira icyo ubona uhita ukubita ikintu gikoresha umwaye cyanya wacyo ntakubise urumva.
ndebera neza nyine ukuntu nsize bimeze bine ngiye kwikoza mu rugo gato ndohoke ndahita ngaruka. Iyo modoka muyoze neza ndaje nsanga birangiye nayo ngiye mu rugo gato. Karibu boss. Atesha, meze neza. Kundeba hano hakinguye. Boss ni njye nawe nakinguye nta kibazo. Bana yanjye we banyibye na boss barareba banyibye nandi ngiye guhita mucika boss ntamenye naho nagiye kuko ndabizi nyanyo mana yanjye uhereka gutengenda rwose. Zamu agiye hera nta mu nzu nta n'ibintu birimo. Agiye he? Zamu n'igipangu ndabona gikinguye. Zamu uziko iwanjye bahibye na Zamu ndamubuza. Niba ari Zamu wahibye kahamagaye polisi. Ni kuri polisi.